mu bijyanye n'icyorezo cya Marburg turaza kubabwira umubare w'abantu ubwo nibyeje ko ngo ntago biratangazwa ntago turabire ntago biratangazwa ngo tubabwire ibigezwe aka kanya ariko turaza kubabwira ko ku munsi w'ejo hari abitabye Imana nanone ku bwizo mpamvu Minidike ikaba ihagaritse gusura abana baba biga baba mu bigo ku babyeyi bazi ngo ku munsi wa nyuma w'ukwezi ngo bajya gusura abana ntago ariko bikimeze Minidike kubera kugira ngo birinde gukwirakwiza bimwe birinde gukwirakwiza kino cyorezo mu banyeshuri kubw'izo mpamvu rero Minidike yabaye ihagaritse gusura abana biga babamo ibyo nabyo turaza kubirebaho si ibyo gusa kuko nta nubwo ndi njyenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye Trésor Pierre Chanel mumenyereye ko tuba turi kumwe muri kino kiganiro Trésor karame meze neza meze neza cyane amahoro amahoro nawe ndizera ko meze neza yabana njye urabizi meze neza yabyigaragaza nabonye ko umeze neza nibyaranga hanyuma ndizera ko namwe mudukurikiye mumeze neza niba mutanameze neza mumenye ko ari byo twakabifurije kubera yuko tuba twifuza ko audience yacu nayo igira umutima utuje kugira ngo inadukurikire neza hanyuma mu byo wari uvuze harimo inkuru nyinshi za Minidike ahagaritse ingendo zo gusura abanyeshuri mu bigo mu bantu baba muri boarding cyangwa se muri interna hanyuma Nyabugogo n'ahandi hantu mu ntara zitandukanye hari abantu babangamiwe n'abantu badutse basabiriza bitwaje gusura abarwayi ngira ngo ahantu hose hari amasoko babona abantu baza bafite utubaje bavuga bati twebwe dusura abarwayi wafasha abarwayi ariko ugasanga ni umuntu urenze umwe ni ikipe baba ari ikipe kandi iyo bakubwiye bati dufite initiative yo gusura abarwayi abafite imitima yo gufasha sinabibi barabikora baravuga bati ok nanjye nakabaye nifuza wenda gusura abarwayi ariko wenda uvanze umwanya wanjye utari kunkundira reka mbahe ibihumbi bibiri cyangwa se bitanu hanyuma nze muzajye kumunsurira nacyo ni igikorwa cy'urukundo ariko ikibazo ni uko hari kuzamo abamani turibuze kubirebaho I Nyanza ho hari umukuru w'umudugudu ukurikiranywe wo gukora jenoside wanabivuzeho muri Kamonyiko hari uwagerageje kumenyera inzego zishinzwe umutekano bitwaje umupanga baravuga ati twebwe dufite ibiruta umupanga umupanga ntago ari fire arm urumva tubijyanishe rero n'ibitaro bya Nyarugenge byafunzwe by'agateganyo byafunze imiryango by'agateganyo abarwayi bari babirwariyemo basabwa kujya mu yandi mavuriro ko muri ibi bitaro harimo imirimo yo kubaka no gusana ibihakorerwa hari imirimo ihakorerwa itashoboraga gukorwa harimo n'abarwayi baravuga bati rero ku itegeko cyangwa se ku ibwirizwa rya Minisiteri y'ubuzima reka tube twohereje abarwayi ahandi hantu kugira ngo ibintu bibanze bisanwe neza n'ibitaro bishyashya bitangiye gusanwa aka kanya n'ibitaro bishyashya biri hano I Nyamirambo turaza kubireba n'ibishyashya nkubwira ngo n'ibishyashya n'ibishyashya kabisa nk'inkuru ngiye turaza kubireba turebe ikintu bintungura ibintu by'abarwiyemezamirimo bahabwa ibintu badashoboye n'ibiki byose hari njye atarakubwira ngo bahabwa ibintu badashoboye ahubwo baha baba hari abo babiha kubera ko hari inyungu nabo bari buze kubigiramo nyine iryo ni ikosa naryo riba rigaragaza ko udashoboye kuko mu gushobora harimo ubushobozi bwo kubuzi ibyo ugomba gukora kandi ukabikora neza hakabamo na integrity ni ukuvuga ngo ubunyangamugayo ibyo ngibyo turaza kubishyira kuri kesi y'abayobozi batanga cyangwa se bidapfiriye aho ngaho byapfira mu igenamigambi uri guteganya kubaka ibitaro by'i Kigali mu murwa mukuru w'igihugu mu karere ka Nyarugenge harimo centre y'umujyi wa Kigali hanyuma birashoboka ko mu igenamigambi bashobora kudateganya ibintu bimwe na bimwe bizaba bigezweho icyo gihe bikaba ngombwa mumaze umwaka umwe cyangwa ibiri mukora cyangwa itatu mugahita mwisanga hari ibintu biri kubura
nubwo sashobora kuzamo parametre ya mikoro ariko ngiye ntago mba myumva neza ariko ari ngisho gusanga nuko ngiye ntumva ikintu uyu muhanda wa hano tunyuramo tuja bajye kuvugurura bashyizeho amakushe nk'inshuro nk'eshanu buri gihe nageragamo ngasanga imashini zirimo ngira ngo senateri Evode yigeze no kubigaruka ko bati uriya muhanda ibintu bamaze kuwukoraho ngo bari kuwuvugurura ntibyakubaka indi mihanda ibiri urumva ibyo ni ibintu rero biba byarapfiriye mu igenamigambi urumva kandi ibyo bitwara ingengo y'imari yindi itari ngombwa mu by'ukuri urumva ariko njye nko ku bitaro hari ukuntu ushobora gusanga ibitaro hari niba birimo gutera imbere cyangwa se hari ibintu bashatse kuvugura ugasanga wenda bari barubatse nka rumu bakaba barimo kongera nk'ibyumba wenda bijyanye na tekinoloji ibiki byose ibyumba by'abantu wenda barimo kongera ibyumba runaka ugasanga hari nk'abarwayi badashobora kwihanganira ibyo bintu yego birashoboka ibyo byose turi buze kubigarukaho reka nsuza abantu bari kureba agapira rero mbere yuko twinjira mu makuru nyirizina hari abantu bari kurebera umupira mu gakinjiro umuntu uri baransuhuza bwita Boas umuvandimwe Boas n'abantu muri kumwe wa Bonfils n'abandi bagiye batandukanye muri aho ngaho mu gakinjiro abavuga bati bari bazi ko Gatete ari buze kubabwira amakuru y'imikino ariko natwe turahari turabizi Boas rero akaba injenyeri muri CM Electronics Group nizere ko mumeze neza aho ngaho mucuruza za kizimyamwoto umuriro ntuteguza buriya nubwo turi mu gihe cy'imvura ujya kubona ukabona harahiye siri kwishobora gukubita iyo bakubwiye ngo harahiye ugira ngo ni byiza ngo njyeyo ariko uyu nguyu we adiringa n'ahantu hahiye bya nyabyo atari ibyo kuvuga urumva aguhaza abantu banadukurikiye ari benshi hari n'undi musore w'umunyamategeko nawe tubwiye ngo aradusuhuza cyane twa Kabanda Fred tumuye yambo kabisa ahari rero muri Champions League muri za pools bakoze zimeze nka shampiyona kuko bagomba kuzareba amakipe umunani agomba kurangiza ikipe yoro y'ikizere ikipe yanjye nta kuntu yaburamo mu makipe umunani burayi ikipe yanjye yaburamo ku munsi w'ejo yahondaguye agakipe kitwa Paris Saint Germain imwe niyo byari nibyari n'imana yatsinze Barcelona 2-7 na Paris Saint Germain nayo ntakwirita ntago yishoboye rwose Arsenal muyumve muyitinye atari ukuvuga ngo ni umufana wayo n'abandi bafana abandi makipe barabibona ko football iri gukinwa n'abahungu ba Arteta iri ku rundi rwego kuri uyu munsi rero nabwo Champions League yakomeje ikipe yitwa Girona iri gukina na Feyenoord niyo mu Bwongereza nako niyo mu Budage umukino warangiye ari bitatu bya Feyenoord kuri Girona urabizi ko igizahaza za Barcelona na zake ahubwo umwaka ushize hahuze gato nitwara igikombe Girona ariko Ubudage buriya bufite ikintu cyitwa determination cyangwa se kwiyemeza yabwiye ati ibyo byo kumbwira ngo nari umugabo ntihabwe intebe ari umuti kure kano ka Feyenoord nako kagiye gasitaza amakipe menshi muri shampiyona ishize ya Bundesliga aho wasangaga nka Dortmund ijyayo yikandagira bati Feyenoord yakurimbura n'abantu benshi babettinga ndabizi ko Feyenoord baba bayizi urumva Shakhtar Donetsk nayo ya kirinya na Atalanta erutse kugwa miswi na Arsenal Atalanta igaragaza yuko iri hejuru ibatsinda tatu bila kabisa Aston Villa irahanganye na Bayern Munich bigeze ku munota wa 43 kambanze ndebe niba ari 43 koko ni ubusa ku busa Benfica Aston Villa bazayumva Aston Villa none se urumva
Bayani ubundi yitsindijwe ibitego 9. Aston Villa yabanze no gutsinda igitego baracyanga Vare. Vare iravuga iti Kashkida. Buri aba Atkins ni batangira guhondamo. Urumva araza kubyumva. Ni Aston Villa iraryoshye. Yego. Benfica rero ikaba aka kanya ndi kwivugisha utuntu izi terekamo igitego. Benfica ni mbi cyane. Wowe ko yakirambitsemo kare. Yakirambitsemo kare ku munota wa 13. Itsinda Atletico Madrid ikipe ya ba Griezmann arimo abarejande benshi. Weekend match nare yari warayirebye yego narayirebye yari umuriro kabisa yari umuriro ariko dore ka Benfica karayigaritse kandi nabo kahagarara imbere ya yari ubundi nuza ikipe zihanganye ziba zihanganye yego Dinamo Zagreb rero na Monaco biracyari ubusa ku busa ku minota 42 Lille na Real Madrid nabyo biracyari ubusa ku busa ntabwo byumvikana ukuntu Mbappe Mbappe ariko ubundi ni muzima buriya nabonye bari buze kumukoresha niba ari bubanzemo niba ari busimbure sinzi ariko ashobora kuza gusimbura kuko match ye ubushize ntabwo yayikennye yari yavunitse ariko nabonye yajyanye na ekipe nuzo Lille na kintu ntabwo barisobanura neza hanyuma Liverpool yarangije gutsinda Bologna igitego kimwe Bologna mu Butaliyani ni Makarista wagitsinze aherejwe na Mohamed Salah ku munota wa 11 hanyuma ariko hari kuvuza ubuhuha ibintu byitwa amakarita y'umuhondo Van Dijk yarangije kuyirya Konate yarangije kuyirya na badefense bigaragara yuko Bologna nayo ishobora kuba yihagaze kuri kwataka hanyuma ku ruhande rwa Bologna naho uwitwa Bukema bamuhaye nawo umuhondo aka kanya turi kuvugana bahise bajya kuruhuka hanyuma indi kipe ntababwiye se bwo ni iyihe Leipzig rero yatunguye ikipe ya Juventus aka Juventus sugo bayitunguye Benjamin Sesko umuhungu Arsenal yashaka kugura sinzi ibintu byayivangiye Sesko twakagombye kuba tumufite hari irondo ubundi ko Arsenal ko nimeze ijya ku isoko ikabwira City cyazamana za Real dore rya mwana afite imana mwigurire ubu ngubu dusigaye duhe ariko basigaye bahe ubwo bazana ba Declan Rice Benjamin Sesko ni umwe mu bantu bari unstoppable kuva muri Leipzig rwose yakubise igitego ku munota 30 Juventus ubu ngubu iri gusobanuza iri kuvuga ati ubu ngubu ni nduri buke twishyure mu by'ukuri Club Brugge niyo nayo yihenuye ku gakipe kamwe kitwa Sturm Graz kakasi nkazi nta n'umukinnyi n'umwe ubundi mu kanya rero kumaje no kuntu by'imihondo kuri Liverpool na Manchester United umukinnyi wayo witwa Bruno Fernandes kuri match yabahoje ndetse namu yari yabonye ikarita itukura ariko bayivanyeho basanze atari yo kuko Manchester United yatanze ikirego ngo rero abafana ba Manchester batari babizi bazi ko azagaruka ariko ngira ngo ni ya Trossard bari bayikuye oya yakinye Carabao kandi Carabao nayo ibarwa muri nuzi yego nanjye niko nabanje kugira ariko nayo senja nayo sembibaza barabimbwira ariko Arsenal yo barayanga ndabizi basifuzi bamugwangereza basifuzi bamugwangereza barayanga cyo kumbera nga baba ni ngo barayanga twanga kanako barayanga ndabizi none se avuga ikibazo ikintu kinshimisha wanga umuntu akure ibyo bintu si yago ujye ubivuga umwana wanzwe ni gukura urumva rero nizere ko mumeze neza cyane abantu mudukurikiye mukunda sport twebwe ntabwo tuba twinjiye mu bintu bya sport cyane ariko byibuze mutwarira aho ngaho ibintu byifashe cyane ko abantu bakomeje kureba kuri rezilita z'ejo hashize barabona ati City ihagaze neza Barcelona ihagaze neza Arsenal ihagaze neza amakipe y'ibigugu ari kwigaragaza nkaho ashobora kuzatanga sho bamwe bati ibintu by'irushanwa rishyashya rya Champions League ushobora kuba bitaryoshye ariko abandi bakavuga bati please match ziba nyinshi please we have fun nina nanjye ntabwo niba ari kubera nanjye namenyereye biriya kuyikina nka shampiyona numva
natandukanira na sha wenda ntago biryoshye cyane nkuko byari bimeze ariko ni nabyiza nabyo kuko umubare munini w'amamace cyo koza ukuntu bimeze gutya ikipe ubona dakiye kishobora gutwara igikombe ukuntu bimeze gutya naho hari ikipe zacagantu henshi ugasanga ikipe bayikubitiye n'ahantu dakeka ariko ushobora kubona nk'izo ngizo za Rep zicwonira za muzi gukubitiye za Real za City bitunguranye gutyo ni ibintu rero bizatangaza izindi challenges cyane bizaba ari byiza cyane twibwirira abantu makuru yacu rero ubwo twakitinze mu mwanya wa gatete yego twabashije kuza tubanze tubabwire uruzinduko rwa His Excellence yego tushobora guhera ku ruzinduko rwa His Excellence Perezida Paul Kagame rero uri mu ruzinduko rw'akazi muri Latvia yatashye ikimenyetso cy'urwibutso rw'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yashyizwe muri icyo gihugu ashimira abaturage bo muri guverinoma ya Latvia kubwo kwifatanya n'u Rwanda ati ubwo ni imvugo yakoresheje bamukotinze ati nyuma y'imyaka mirongo itatu Jenoside ihagaritswe abanyarwanda twisubije agaciro kacu n'ubumwe bwacu akaga twahuye nako katumye duhinduka abantu bafite intego ihamye yo gukora umukoro ukomeye wo kuba abanyembaraga no gutera imbere ubwo rero dushimire wa mugani na guverinoma yihariye bayahaye agaciro abanyarwanda baje Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane urwo ni rwo ruzinduko rero naho yagiye asura kuko ndakeka ashobora kuba amaze nk'iminsi ibiri yagiye asura ibikorwa byabo bitandukanye byo muri kiriya gihugu yaba inzu ndangamurage yaho aka kanya ngira ngo baracyari no mu musangiro isaha ijya kuzura iminota mirongo itanu n'umwe umukuru w'igihugu yakiriwe ku meza na mugenzi we wa Latvia hanyuma umukuru w'igihugu yanashimiye guverinoma ndetse n'abaturage bose b'iki gihugu cya Latvia kuba barashoboye guhagarara mu bigendanye nabyita gufashanya cyangwa se gufatana mu mugongo solidarity bagafata mu mugongo abaturage b'u Rwanda muri rusange bakaba baranubashye cyane inzirakarengane mu buzima mu buryo bwa Jenoside yakorewe Abatutsi hanyuma ariko yumvikanishije ndavuga umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yumvikanishije yuko geste nk'iyo ngiyo atari yo kureka ngo igende gutyo gusa harabo ati we don't take this for granted ni ibintu duha agaciro cyane cyane yibutsa yuko imyaka mirongo itatu ishize nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi yahagaritswe na FPR cyangwa se RPA abanyarwanda bongeye kwihereza agaciro aravuga ati Rwandans have regained our dignity and unity as a people kwihesha agaciro ndetse no kongera kwisubiza ubumwe nk'abaturage the tragedy we suffered has only made us more determined to do the hard work of becoming strong and prosperous. Aravuga ati ibyago twanyuzemo icyo byakoze gusa ni ukutwibutsa yuko tugomba sticking to the plan cyangwa se kureba intego zacu tukaniyemeza kandi tugakora ibishoboka byose nubwo byaba bivunanye kugira ngo duhinduke abaturage bakomeye mu bwonko no mu mubiri ndetse tukagerageza kwiyubaka mu buryo bw'ubukungu in that sense yavuze ati in that sense I believe that Latvians and Rwandans can understand each other kubera iyo mpamvu bituma ntekereza yuko abanyaratvia ndetse n'abanyarwanda bashobora kumvikana ku ngingo zitandukanye ndetse bashobora no kujya kuri deep level bashobora kugira ibintu bahuriraho president Kagame rero ni bimwe mu byo yavuze mu gihe batahaga nabyita nka plaque cyangwa se ikimenyetso kigaragaza uburyo Latvia yahaye agaciro ikanunamira inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri mirongo icyenda
na kane mu Rwanda ni byiza cyane wa mugani nano gari ibintu bisanzwe ni byiza ko twabashimira kuko hari abantu benshi tujye tubona cyangwa se ibigo bimwe na bimwe bijye bipfuye bya genocide yakorewe abatutsi bivuga ko itabayeho bihakana iyo tubonye igihugu nka kirya rero kirimo kwifatanya n'u Rwanda mu bihe bibaciyemo bakaba arimo kubiha agaciro ni ibintu byiza cyane kandi biranatwereka ko ku rwego rw'ububanyi n'amahanga ni level nziza turaza kujyanana n'igihugu cya Korea cyahaye Rwanda imodoka ebyiri zikoreshwa muri public transport zino zizwi nka bus ziyongerego z'amashanyarazi nabyo turaza kubiraho ariko tunashimira His Excellence kuko agenda aturemera adukorera adutegurira reka mvuge gutegura dutegurira level y'ubanye n'amahanga ugasanga tugihana dusa nka twisanga cyangwa wibuke ko Korea yopfa mu minsi yashize nta n'ameza ngahashize bahaye Perezida Paul Kagame impamyabumenyi y'icyubahiro muri nka muri kaminuza zo muri Seoul muri mu murwa mukuru wa Korea yepfo bisi ebyiri rero zihagaze agaciro ka miliyoni imwe y'amadolari ni ukuvuga ngo ziri hejuru ya miliyari y'amanyarwanda ni bisi zigomba kuba zidasanzwe kuko aya mafaranga ni menshi ni menshi bisi igura imwe ubwo ni miliyoni igice cya miliyoni n'ibihumbi magana atanu na ibihumbi magana atanu by'amadolari ushobora gusanga ari nka magana atandatu ni miliyoni magana angahe magana atandatu z'amanyarwanda ibisiko ikaze birarenze ikoresha amashanyarazi izakora mu bwikorezi rusange hano mu mujyi wa Kigali ni bisi rero zatanzwe kuri uyu munsi turi kuvuga kuri itariki ya kabiri zifite agaciro karenga miliyoni y'amadolari nk'uko nari mbabwiye kandi zikaba zihariye kuko zizajya zitwara abantu nta mubyigano urimo bitewe n'imiterere y'ukuntu ziteye nyine n'ukuntu zibakitse mu imbere harimo imyanya bamwe bagenda bicaye ingana na 29 n'indi mike cyane yagenewe abantu kugenda bahagaze urumva 29 ni abantu atari benshi cyane ariko atari n'abakeya harimo rero n'indi myanya y'abantu bagomba kugenda bahagaze zifite kandi inzira z'abantu bafite ubumuga ku buryo zaba byoroshye mu gihe umuntu uri gutega aba afite ubumuga by'umwihariko bw'ingingo mu gihe izindi bisi byagoranaga kugira ngo bahinjize umuntu muri bisi byasabaga guterura ibiki izi zo zifite udufacilities utuntu bahita bakora ahantu kutugahita turambuka akagare kakazamuka neza urumva hari na bamwe mu bantu baba bafite ubumuga batinya kujya muri ariya mabisi bitewe n'uko aziko kuza kwinjiramo biragorana kandi nawe wa mugani usanga niyo yari kubasha kwa fodinga urumva rero ni ibintu byiza byo gufasha abantu bafite ubumuga kwisanga ahantu hose yego uwitwa Charles Karinda ni umuyobozi muri minisiteri y'ibikorwa remezo ushinzwe igenamigambi hano mu gihugu cy'u Rwanda avuga ko ubufatanye bw'u Rwanda na Korea y'epfo buri butari mu bwikorezi gusa ahubwo buri muri serivisi zinyuranye cyangwa se ingeri zinyuranye kandi ko bisanzwe bikorana no mu guteza imbere ubwikorezi rusange ari nayo mpamvu nyine ibingibi nabyo byatekerejweho yanavuze ko mu gihe u Rwanda rufite gahunda yo kongera imodoka zikoresha amashanyarazi mu bwikorezi rusange nka rumwe mu nzego zigira uruhare mu guhumanya ikirere abikorera nabo bakwiriye kubyaza umusaruro amahirwe arimo kugira ngo abantu niba bashishikarira kuzana imodoka zo gushyira mu bwikorezi bajye bazirikana kuri icyo kintu bavuge batari kuwazana izikoresha amashanyarazi kugira ngo nirinde kwangiza ikirere u Rwanda rwihaye intego ko bizagera muri 2030 ubwo hasigaye imyaka 6 gusa 20% by'imodoka zitwara abagenzi zikoresha amashanyarazi ariko uyu muyobozi Karinda akavuga ko umubare ukiri mutoya cyane ari nayo mpamvu nyine ashishikariza ba rwiyemezamirimo abagura imodoka bibande kuri izi ngizi zitwarwa n'amashanyarazi zo amagani ziracyari hasi zino z'amashanyarazi ko ndakeka zatangiye no kuza umwaka ushize ubona ko hari asanzwe hari za zindi zindi tuzi zikoresha ama essence ariko wa mugani ngo iyo ntego barimo kwiha ikomerezo kugira ngo 2030 bazabe bamaze kugera kuri 20% yo bihaye koko yego ariko hari inganda zimaze kumenya ko mu Rwanda hari isoko harimo uruganda rwitwa Vewe cyangwa se Volkswagen Mobility Solutions hari uruganda rwitwa Victoria Auto Fast Rwanda kabura bamamarije oya rwitwa Ampassad
arugwitwa Basigo arugwitwa Rwanda Electric Motorcycle Limited ndetse na Safi Gura Ride nibindi ubwo ndabafatanya bikorwa ba leta ntago mba mbamarije bamvuze leta ko kugira ngo nabandi bafite izo gahunda zo guteza imbere clean energy cyangwa se clean transport bumbe yuko batazaza ngo bashoberwe kuko aba barimo basanzwe bari muri transport itangiza ikirere mu Rwanda ntago arinjije nta nubwo banasaza urumva iyo buryo ugiye gushora imbara ahantu ahate hari ahantu nta muntu urajyayo ora abantu bahangira iki ariko iyo wumvise companies zigera kuri eshanu zose zarashoye imari mu gukorera ubwikorezi cyangwa se kuzana ibinyabiziga mu Rwanda bikoresha electric bitavuga ko ibyo bya bintu bishoboka birashoboka ariko rero ni tureba public transport imodoka zirimo twabaze nka zingahe public transport ntabwo twabaze imibare umubare w'imodoka ubu twarebye ko 24 kuri twarebye kuri percentage aribo bashobora kwigondera gutega imodoka gutega imodoka na moto bashaka kugendana nyine na public transport muri public transport hari harimo imodoka na moto na moto twabata abandi bantu bagendana indi percentage nini twasanzanyaga igenda n'amaguru harimo bagenda na gataro abikiziguru se abantu bose ntabwo babishobora hari ababishobora n'abose nk'abandi twavugaga bahembwe mu 50 cyangwa 20 ku kwezi n'umuntu wambwira ngo genda utege bisi ni ukuntu abonye isigaye zaruriye niba ushobora gusanga ahantu hamwe naho bimeze nka moto niba uzi umuntu ashobora kuva ahantu hamwe akagira hariya bikaba ari 70 ubwo ntihari kongera aho turabasa akagira ariko nizere ko byibuze abantu baba bumva yuko u Rwanda rukataje u Rwanda runashora imari mu kohereza abana biga sinzi niba bibaho ibyo bya faculty bya automobile engineering cyangwa se abenjeniyeri automobile bajye kwiga hari umusaza nzi w'i Musanze yaravuga ngo yize medicine automobile ntabwo yize mekanike automobile ni medicine yize medicine automobile ukamubaza ute kubera icyo yita medicine automobile ko ati imodoka ni nk'umuntu ati ifite igituza ifite umutwe ifite amabuno ifite n'ibyo byose ifite n'insinga wagereranya n'imitsi urumva n'ubundi biriya byose babikoze bagendeye ngira ngo ku muntu ariko birashoboka cyane ku muntu hari amatara n'amaso yayo n'iki byose amatara ifite n'ukuntu yica akajisho iyo igiye gukata ikica akajisho urumva ibyo byose rero aravuga ati ibyo bintu biteye nk'umuntu niyo mpamvu iyo umuntu yametirije wiring y'imodoka na mekanike y'imodoka abari medese automobile rero u Rwanda dukeneye kongera abamedese tukanabakoresha andi mahugurwa yisumbuyeho bagafata nk'abitwa ba eriya ni igikondo bakanika za Hyundai n'ibiki byose hari abandi bakanisha bakorera Olivier umwe wahoze ari muri Volcano urumva ariko abonye leta akantu yakoze bano bajabo nari ngiye kubwira ngo hari igihe bagenda bagaherayo ariko hari akantu bakoze ko Bruce basigaye babaha ko bagomba kugaruka gukorera mu gihugu cyabo yego bagomba gushyiramo izo restriction kuko wa mugana hari abantu bakohereza abantu kujya kwiga izi modoka za electric n'izitwa ama hybrid urumva kuko hari imenace iri seriye cyane izi modoka nazo zirakoreshwamo amabuye y'agaciro ari trailer ibyo bita le pierre précieuse ariko le terre rare zirimo za lithium icukurwa ahantu hakeya urumva hari ubutare bucukurwa mu Burundi nabonye bwitwa ngo ikiharya Burundi bukungahaye kuri ntuza nickel yego uriya mpita nibuka ibintu kandi ngiye nkunda kuvuga ibintu na facts ariko nibyo sawe nibyo biranga umunyamakuru nyine nkunda kuvuga facts kabisa ntabwo nshaka kugira ngo umuntu azanyumve yigendera ahita avuga ati ariko uriya muhungu abavuga ibiki yabanzaga
ni kosa wenda kuba wenda mba ntagize ariko nk'icyo gitekerezo kiba kije suddenly ariko ni nickel nanubwo aho mbirebe ntago mbibonye neza ariko nickel ni mwe mu butare buri gushakishwa cyane ku isi nanone hakabamo ibyitwa plomb cyangwa lead urumva na coltan urumva coltan yo ejo twari turi kubivugaho muri ruma yako iri gucuruzwa cyane ariyo yifite mu urumva ibyo bintu byose bikoreshwa mu iremwa ry'ikoranabuhanga za motherboard ariko cyane cyane muri battery mu mabatiri abantu rero isi ubu ngubu bikereye abashimiste nabo bo gukoresha ubwo butare mu buryo bukwiriye ku buryo hashobora kubona na recycling bakanamenya nyine ukuntu bakoresha ibyapfuye bakongera bakabiremamo ibishya kugira ngo badakomeze kubona n'ubutare buri rare bushobora kuzashira anytime ako amugana uvuze uri kana nawoze nsoma inkuru mbona ngo muri Tanzania hari indege zakorewe zatangiye gukoreshwa iyi nkuru wayibonye hari muri Tanzania nta mpamvu yo guta ibintu abashinwa bo nibo babisobanukiwe mbere machine zajugunwe dedeshe electronique ibyo bita electronic wastes ama waste ari electronic barayagura bakagenda bakareba mu bundi butare nubwo motherboard yaba inaniwe cyangwa se processor ibyapfuye ariko hari ibindi bintu bikiri bizima muri iyo telefone bakabikoresha mu yandi matelefoni bakaza ari mashyashya urumva aho kugira ngo bajye gucukura ibindi ariko isi yose niko irimo kwisanga ntabwo ujya ubona abantu bajya baza nk'iwanyu bagakomanga ku gipangu bavuga ati nta nkweto mufite zishaje cyangwa imyenda ishaje nanjye rero muri ya organization yanjye urabizi neza yuko ubu ikintu cyitwa plastique sinshaka ko hakorwa izindi aka kanya wenda nibyo nshaka cyangwa nifuza ntabwo nahagarika inganda gukora ibindi ariko bishoboye nakoresha ibyakoreshejwe nkabigira reforming bikagaruka tudakoresheje ibindi urumva cyangwa zakarebwa amashusho ari amashashi bimwe twari turi kuvuga amashashi impamvu u Rwanda rwaciye amashashi ariko ushobora gukora ishashi yitwa biodegradable plastic urumva ikaba ari ishashi ariko nta nubwo ari njyewe waba ubikoze bwa ikaba ari ishashi ariko ishobora kuba ugiye kuvumbura wavumbura iki ushobora kuba njyewe nize shimi njyewe nize shimi nize siyanse mba mvuga ibintu nize kandi mfite uwabinyigishije hari undi wabimwigisha hari aho byakomotse hari umuntu nta kintu naba mvumbuye mu by'ukuri iyo nza wenda kutaba umunyamakuru mba nshobora kuba maze kuvumbura nk'akantu nka kamwe mu buzima ariko simbyicuza nabwo wari guhera ku kabandi akenshi we are just to do advocacy to educate to entertain and to inform none twabitinzeho rero tujye no kuzindi nkuru tubyihorere gusa u Rwanda nyine ni amahirwe kuba rufitanye imikoranire na Koika cyangwa se Korea Cooperation mwibutse ko ubwo iyo Koika ibiri no mu zindi sekiteri zose ntabwo ari sekiteri zose cyane ariko nanone ntabwo ari transport gusa baba barimo ko bagira iyo Koika ni ikigo cy'abanyakoreya gishinzwe development nacyo ubwacyo ni development partner w'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere aba economist babyita RDCs yego ibyo ngibyo rero nanjye bamukubisemo akantu ka ekonomi bamubisemo utuntu two dushimi nanjye kandi nkubitemo akantu ni uko njyewe utansobanuriye ngo RDC ni duduki ni res developing countries yego ibihugu biri mu nzira y'iterambere akazana MDCs ubwo ni ibiri developed yego MDCs ariko ubwo ziba ziri muri medium MDC oya ni more developed countries kubera ikize batazita ahubwo developed countries ubwo nyine sinzi impamvu iyo mo bayishyira niyo mpamvu nari mvuze ngo medium ni ziri mu nzira ni ukuvuga ngo ziri muri kera gato ntabwo ziri developed ariko nta nubwo ziri ziciriritse izo ngizo n'ubundi zisanga muri RDCs reka tugaruke rero kuri iki kibazo cyitwa Marburg Marburg ni virusi yakomeje kugarukwaho n'abantu benshi batangiye kuyikoraho n'amapolemike nabonye
abantu bamwe YouTube channels ziba ziri kuvuga ziti hari ibintu byinshi leta iba yahishe n'ibiki byose tuwasanga abantu bamaze gupfa ari benshi n'ibiki mon frère indwara ntago ibirobanura ntago wayiharuswa ngo uri perezida ngo uri minisitiri ngo uri meya ngo yigushyireho imiyaga nawe irakwataka n'ubundi urumva urangaye gato wayita ikwanura iyo nta blague ziba zirimo impamvu mbivuze ibyo ni uko abantu batekereza yuko leta yaba irimo ngo guhisha amakuru y'abantu bari guhitanwa ngo basanga umubare ari mwinshi ariko turi mu isi y'abantu batanyurwa y'abantu ariko njye niyo babikora njye nabyumva oya ariko ariko hariho n'indashima oya turi mu isi y'abantu bakunda conspiracy ngera nubwo ntinda ku bintu byo kuvuga ngo abantu ngo n'indashima cyangwa iki ababivuga baba batekereza swat ibintu byo kuri YouTube byo byanariza kenshi kubera ko haba harimo abantu bashaka first of all views ariko njye nanubwo urumva si bose ndeba ariko abantu bashobora kuvuga ikintu kiri well documented kiri gifite facts cyateguwe turabizi ko atari benshi ni bakeye ntabwo ari benshi rwose wumvise ibintu kwa Mwanafunzi kumva ibintu kwa Gedeo kumva njyewe navuze ikintu kuri yucyo urumva ukumva Munana yakivuze ukumva na Rocky wenda yakivuze Rocky we aba yagiye n'ubundi ariko twese ni kimwe urumva aho ngaho uravuga uti izi ni shene ziyubashye aba bantu turabazi ko bafite bari notorious muri iyi game ntabwo bashobora kutubeshya ibintu bipfuye gutereraho urumva abo bantu rero b'abatayikuni iyo bataravuga ikintu ntubyumve kuri radio mere cyangwa se televiziyo mere ibintu ari ibihuha kandi biba bishobora kwitwa ko biri kukwangisha abaturage ubutegetsi buriho kuko ikintu gihari niba leta ikwibwiriza twakushyize abantu muri karantene nubwo izo karantene zirimo amakategori abantu 300 plus bashobora kuba bamaze barahuye n'abarwayi bakaba yego bakavuga bati hamaze gupfa abantu 19 bari 9 ubu ngubu ntabwo ari 19 ntabwo ari 19 ari sorry ahubwo abari barwaye bageraga kuri 20 urumva abari bamaze gupfa nyine nabo ngabo bamaze kukubwira ibyo bintu byose kuvuga ngo leta ngo yagiye guhisha ngo umubare ngo abantu bari gupfa leta ndabizi neza ko abantu bayo bari gupfa n'ubukungu bwayo buba buri kugenda please bihisha please abantu barushaho kwandura byaba biri gutakaza abantu cyane kandi iyo mibare iba ari imibare icuritse abapfuye ni 10 abari kuvurwa ni 19 ubwo bagahura n'abantu 29 ubwo ni ukuvuga ngo abo ntabwo ari ab'uyu munsi nabejo urumva ibyo bintu byose rero bikwereka yuko abantu rwose muri kuvuga ngo leta ngo ishaka ngo ubwihisha ngo ngo intuza ni kimenyimenyi nk'ubu ngubu Minedic iyo ihagaritse gusura abanyeshuri biga muri interna ubutekereza ko hari icyo leta itari gukora rero ati abantu basi mwebwe nibugira ibyago byo kukwandurira hanze ariko abana mwemo bari secure none ubu baragenza urutundi tumuvoma ushobora kubuza ababyeyi gusura abanyeshuri abana babo ugasanga hari nk'umuntu w'umwe kwikwi utaha hanze y'ikigo cyangwa se abarimu bataha hanze y'ikigo n'ubundi n'abarimu bataha hanze y'ikigo kandi bo nta restriction babashyizeho urumva keretse bamugana nabo niwe washyiramo imbere mu bigo ngemba mbireba nk'aho njyewe nize hari abantu benshi bataga hanze y'ikigo abakwikwi abashumba b'inka abarimu hazagamo n'abakora amasuku abadukorera mu majarideri ibyo byose ugasanga turahurira nabo n'ubundi abandi baturage benshi turahurira mu misa tugahana amahoro ya kirisitu ibyo bintu rero niba mwiyemeje guhagarika ngo gusura abanyeshuri munategereze kuri utwo dutaye twose kuko ni ibintu byose iyo wagaragaje impungenge uba ugomba gutekereza ku bintu byose urumva kuko niba byiswe yuko abana bo muri interina bakabaye bari secure kuko ni ahantu badahura na contact z'abantu benshi urumva ariko mwarimu we aza hanze ajye n'umukabaranywa agacupa
mu kabari karimo abantu benshi. Sinzi umukomediya ari umukomediya wo muri Amerika ukunda kuvuga ngo akabari ngo it's where you find ngo abantu ngo biganjemo abantu batavugisha ukuri urumva ngo hakaba higanjemo ngo n'abafiyemere benshi icyo gikomediye ni feke byataye ngo kimwe ibintu bibiri azi mu kabari abantu ntibavugisha ukuri mu kabari kandi haba harimo n'abafiyemere ngo buri mukobwa usanze ari amahirwe menshi yuko ari umufiyemere urumva rero abo bantu bose mwarimo ahuye nabo uretse ko hari n'ibigo byinshi biba biri mu byaro ku buryo kuvuga ngo yajya mu kabari ahuriramo n'ingeri nk'izo ngizo zose biba bigoranye ariko bino bintu none na byiza birimo wenda n'ubwo abo ngabo bashobora kuba basohoka ariko at least biratanga icyizere ko barimo kubatekerezaho nibyo ngibyo bashobora kubitekerezaho nyuma ariko ni nka first aid ibyo ngibyo baba bakoze yego ni nka first aid barabanza kuba ati rero ngo bimeze gutyo umubyeyi ashobora kuba aturuka i Kigali Kigali wenda gushanga niho harimo kwandura abantu benshi ugasanga ahise ayijyana mu ntara noneho bose bahise bagira gute bandura kandi ikindi twababwira ni uko Marburg ni imwe muri virusi ziri very strict harya babyita ngo iki speed yo kwicaho ni nini cyane nini byatari kuko nabonye ngo niwe abantu icumi barwaye icumi barwaye umunani barapfa mu bantu icumi bafashwe nayo umunani irabagarika urumva ngewe ni nayo mpamvu n'ibyo ngibyo abantu barimo kuvuga ngewe leta ishobora kuyumva niyo yabibahisha simbizi ko ishobora kubibahisha ariko Terezo abaturage hari uburyo ushobora gutangazamo ibintu bikaba byabashyira no kuri pressure buriya leta bayirebye ku bintu nyine nakamvuge wide ntabwo ihita ireba avuge ngo bano bantu ngo nubwo turimo kubihisha gutya abantu bashobora kubibona mu buryo buri negative ariko burya bo iba yabirebye ushobora guhita ubwira abaturage wenda ngo hapfe abantu miliyoni ku munsi ni urugero oya bari gupfa ntabwo leta nakubwiye ngo leta ntabwo ishobora gukora risk yo kuvuga ngo amasoko aracyakora utubari turacyakora harimo gupfa abantu benshi urumva ngo stade match turacyajya kuri stade turabizi ibintu bahagaritse mbere tubari tayari bahita badufunga mbere ku ikubitiro hanyuma baravuga bati ahandi hantu hahurira abantu mu gym amasoko amashuri ahantu hahuza abantu nyine bagahita babifunga yego ariko nabonye na university nuza gukorera mu rugo ni ihame n'ibiki byose ubundi muzatangira kugira ubwoba niba batangira kuvuga ngo ababishoboye mukorere mu rugo ubundi ibyo ngibyo ku bintu bigiye kuba seri wari nigeze ushobora gusanga ataravuga ngo biri seriye ahubwo ari uburyo bwo kwirinda nyine n'ubundi kujya bibi bizaba biri seriye bireke gukomeza kwirinda ntabwo wafata mezire ziri seriye Tereza none things are getting serious kuko niba batangiye kuvuga ngo ababyeyi bareka ataze gusura akazira mu universities amwe n'amwe arimo kuvuga ngo twega tugiye gukora online sinabonye mu Mount Kenya niba atari ibihuha nabonye mu Mount Kenya barimo kuvuga ngo babaye bafunze bagiye kubakora bigira online abanyeshuri ba Mount Kenya yanditse ko ibintu byose bisigaye biba biri noneho ibaze none se ugurumva nkurebere kuri Mount Kenya nanjye kanze mbirebeho turebe kuri ntuza kuri Twitter yabo bagomba kuba barashyizeho iryo tangazo urumva kugira ngo barebe bigere ku bantu benshi ariko ndi kubona ntabyo baravuga abantu bamaze gutangaza guma mu rugo cyangwa se oya nibyo barafunze Mount Kenya University ubibonye ku gihe barabyanditse urumva kubera Marburg ya bari ibanze iri seri nuza Mount Kenya barafunze kubera ko nyine kubera Marburg n'ubundi abanyeshuri bayo barimo kwigira nuza ariko babaye bafunze week imwe niba ntibeshye ni week imwe amasomo y'imbona nk'ubone babaye bayafunze baravuga ngo bagiye kuba bigira online urumva rero ko ibyo bintu ni ibintu ni precaution mu gihe bishoboka kandi koko birashoboka urumva ni ibintu rwose byakoreka n'abandi bantu bafite ama office rwose bahuriramo n'abantu benshi urumva uretse kuvuga ngo mwitabire hatarajya amabwiriza n'amategeko bikakaye
mutangire mushyireho za kandagira ukarabe abashoboye bagure za sanitizer ariko nabonye abantu benshi barabikoze ama sanitizer kandagira ukarabe ujya kwinjira ahantu runaka n'abanyarwanda tujye tunabashimira amagana ko bumva vuba kabisa kandi nini nabyo babikwiriye ko ibintu nk'imbwiba byumva vuba kuko nabo bizabagiraho effect yego urumva rero ni ibintu byiza bikwiye gutekerezwaho ariko ibingibi twari turimo turababwira minedike yo ingingo nimwe mu bikubiye mu mabwiriza ya minisiteri y'uburezi yashyizeho agamije gukumira iki cyorezo cya Marburg mu mashuri byabaye mu mpera z'icyumweru gishize ubwo minisiteri y'ubuzima yatangaje ku Rwanda mu Rwanda hagaragaye indwara y'umuriro mwinshi iterwa na virusi ya Marburg ubundi ni feva iri hejuru rwose kugeza kwa kabiri ku itariki ya mbere ni ku munsi w'ejo hashize abantu 10 nibo bari bamaze guhitanwa n'iki cyorezo mu gihe 29 bo bamaze kucyandura amabwiriza rero yashyizweho aravuga ko abayobozi b'ibigo by'amashuri basabwe kugenzura niba nta munyeshuri ufite iki kimenyetso icyo ari cyo cyose mu bimenyetso biranga umurwayi wa Marburg birimo umuriro ukabije kubabara umutwe bikabije kubabara imikaya ni ukuvuga ngo ni muscles hari ibinyarwanda biba bikomeye imikaya bajya bavuga bakikomereza nk'aho bavuze ikinyarwanda kandi ikinyarwanda gikomeye kurusha abantu benshi ubabwiye ngo muscle cyangwa se muscles undi akavuga ngo imikaya abakuvuga imikaya ni bakeya kurusha muscles urumva rero mujye mubivugira rimwe imikaya ni inyama ni miscle muscles gucibwamo ni ibintu byo kuruka gucibwamo umbajije abantu batanu gucibwamo ni iki ababisubiza ni bake urumva gucibwamo ni ibintu ari ukuntu nyine wumva ni ibintu bigendana no kuruka kuruka nubye ni ukwabyo ariko gucibwa amahoro ukuntu nyine wumva wowe ubwawe mu imbere uri kwibanga imirimo gucamo se kuko iyo umuntu agiye kuruka abanza kugerageza kubikarwanya ibyo rero iyo sensation ituma ushaka kubinetralize ni ibyo bita gucibwamo ubundi ni ubushake bwo kuruka cyangwa se kudiyara ukumva mu nda byanze ukumva ibintu biri kwanga rero result iza ari ukuruka basabwe rero kwihutira kohereza umunyeshuri uwo ari we wese wagaragaza ikimenyetso icyo ari cyo cyose nk'icyo ngicyo muri ibyo tuvuze bakamwohereza kwa muganga gushishikariza abanyeshuri kwita ku isuku bagakaraba intoki kenshi kubuza abanyeshuri kutizanya imyenda n'ibindi bikoresho no guhumuriza abanyeshuri ntibakuke umutima ariko guhumuriza ni sawa nabyo rero turimo nufatwa nayo utazavuga ngo leta wenda yakubeshye ahubwo bari kuguhumuriza uretse ko nzi neza ko hari revo bigeraho bakaba bati ibintu byabaye seriye nabo barabizara bigera ibintu byabaye seriye reka turebe Nyabugogo n'ahandi mu ntara nanone babangamiwe n'abantu badutse aba bantu rero nange barambangamiye ajya banyuraho biriya bintu ntabwo ari bibi trezo ahubwo ni uko ushobora gusanga hari abantu babi kavuge gutyo babikora mu nyungu zabo bwite impamvu mvuga ngo barambangamiye hari ahantu hamwe narindi ndi kureba manje umuntu araza aravuga ati hari utwana tubiri mfasha ariko ntago turakura none ejo bundi twagiye kuzerera twambuka umuhanda nabi imodoka iratugonga twose ari tubiri ari twombi urumva ngo ubu twakorewe sajari ngo turi Kanombe tumaze igihe kingana iki tumaze nk'ukwezi amafaranga yanshizeho yewe ukuntu ndi kureba n'ibiki byose noneho njyewe ndamureba ndamwitegereza neza ndeba inzara z'ukuntu zisize ndeba perike yambaye n'ibiki byose umuntu ariko ari kuvuga ibintu bidasa nawe sinzi impamvu nyine agatima karaje ndavuga ariko ibyo byo muri Kigali niko bimeze ndavuga ni umuntu ibyo ari byose cyane ko njye nari nifitemo n'amacupa nk'abiri ndi gusangira n'umuntu gusa ntabwo nareka gusangira n'umuntu natumiye ari byo ngiye kumubwira
ngo ngiye gukuraho ibintu tari wateguye ibintu ntari nateguye kandi ngo ngiye kubifashisha umuntu nawe ndi kubona atari genuine neza umupapa wo twari twegeranye winjuga ziramufata ahita muha bitanu nange bishaka ko bitaka kunza mu muhamagaye ngo mwina nange keza ndiha ndi karuma umutipe wari uraho rera ahita avuga ati nahingize ngo nawe ugiye turiye ndamuzi rekaze aturiye amaze nk'imyaka nk'itatu avuga ngo abo bantu iyo mpanuka ihora iba buri cyumweru impanuka yo kugonga abo bantu ihora iba buri cyumweru abwira n'izindi stori ze ntavugira ngaha kandi koko narasohotse musanga ahantu nawe ya yandi bamuhaye arimo kunyera agacupa agacupa gusa se ari kuyemera no kuba ari kugurira ibaze nawe urumva rero nahise mvuga ni aba bantu nabo ifoke bagaragaza umurongo w'imikorere yabo uretse ko bigoye kuba baragerageje niba ari n'abatubuzi hashobora kuba harimo n'abandi bafite umutima wa nyawo koko nyine nibyo mvuga bariya babi bashobora gutuma noneho n'abari babikoraga mu buryo bwiza abantu batangira kuba bose kubafata kimwe kuko hari abanyamana bafite n'amabaje simba nzi niyo n'umutubuzi ni uwuhe amabaje regana yo nuweza akabaje kagura ngaha hariya mu mujyi hariya kuri tedemiri ugiye ukaba hari uwo ubona baba bambaye n'amatishati amwe ugasanga bari nko muri gare imwe umwe aragiye muri bisi ya ngaha undi aragiye hariya undi aragiye hariya erega ubu ngubu ubwambuzi cyangwa se gusabiriza bigomba nabyo kujya mu bikujyana n'igihe ese ngo bifite preparations zigenze bya data urumva umuntu ashobora kuvuga ati njyewe ni kampani yo gusabiriza nashinze ntago ari gusabiriza gufasha bavuga gufasha kuko baba bagiye gufasha abarwayi bari kwa muganga wowe ariko wowe uri kudusigiriza kandi byarangije kugaragara yuko nyine harimo n'abo ngabo babi ariko ntago bibuza n'abeza kuba barimo still reka rero twe gutinda muri speculation mu gihe wagwa mu cyaha cyitwa ko uri gusabiriza byeruye bihanwa n'amategeko mu gitabo cy'amategeko hano n'ibyaha mu Rwanda kuko hari ingingo uyu muco wadutse muri gare ya Nyabugogo no mu zindi gare ziri mu ntara aho hantu hategerwa amabisi abantu benshi baravuga yuko uhasanga abantu basigaye barabigize akamenyero kugusabiriza mu isura nshya bitwaje utubaje biyise umuryango ufashe imbabare bazaza bavuga yuko ngo bakora ibikorwa byo gusura abarwayi kwa muganga nibyo bagenda bavuga ibyo byose ariko reka tunabareke wa mugani kubera n'iminota irimo kutugurukana irimo kugenda ubwo nyine babyumva niba ari abadukurikiye azi gakora ibyo bintu abanza amenya ko ibyo bintu bihanwa n'amategeko kuko nyine nafatwa itegeko riteganya guhana uwo muntu wafatiwe mu cyaha nk'icyo ngicyo azabikurikiranwaho nyine nibasanganye ntajya gusohora abarwayi yego nyine bazajya bamufata bamukurikiranwe twereka abarwayi iyo organization igomba kuba ari organization yubatse wa mugani ushobora no gusanga afasha abarwayi niba yabonye nka miliyoni wenda ni urugero akabahamagana inani ariko nk'uwo nguwo ntari ibi nawe aba yakoze urumva niba bigishemo business biba ari ibintu bindi ugomba kwitondera tuvuge kamonyi ho gatoya tujye hehe twagiye kamonyi twose ni ukubicamo n'uwundi minota yatujyanye uyu muntu rero Elias w'imyaka 22 abatipe bajya bahansetsa kabisa abazi ko biriya bintu abapolisi bagendana ari abazi ko nta kintu kirimo imbere hariya rero uyu musore yashatse kurwanya inzego zishinzwe umutekano kuko ngo bari bamaze iminsi muri operasiyo yo gukurikirana abantu bameze nk'abo ngo kuko n'ejo twari twavuze abantu babiri barashwe muri iyo operasiyo rero turumva n'ubundi iracyakomeje twizere duse dutegereze ko hari n'abandi bazaraswa sinzi uko bimeze gusa oya ntabwo twifuza ko baraswa ahubwo byanditswe bace bugufi ntaho byanditswe ahubwo ibintu byatuma uhura n'inzego zishinzwe umutekano kubera icyo abantu batabihungira kure we nk'aba ngaba kandi abandi bazengereje ya modoka imodoka ngo ifite ibirahuri byirabura ifite n'akantu k'akazeru imbere iyo kugezeho urabimenya hari ukuntu akarahuri k'imbere kaba ko karimo akazeru ushobora guhengereza mukabareba
uretse ko abatinyuka gukora iyo geste yo guhengereza nabi yahuze urahengereza mu modoka igera ahantu abantu bagataruka ariko utaruka nyine kubera ko hari ibintu wishinga nayo mpamvu nyine mvuga nti ibyo byo kuvuga ngo hari abarashwe ugiye ataza kuzamura ukuboko kwe ngo arashaka umutekano nta kintu baba bamutwaye abagihumeka kuko barabafata wenda bagikurikiranweho ubugizi bwa nabi ashinjwa kwasanzwe ashinjwa ubugizi bwa nabi urumva ariko ntago yari kuba yapfuye rero abantu rwose bigize ibihazi kuko hari abantu ngo bigize abasazi mwana skoro munuza nk'ahantu mwikoraniro ry'abana akigira umusazi ngo azajya afata ibyo ashaka ntihagire umuvugaho abantu nk'abo barahari kabisa arekeraho ibyo bintu yasanze undi muntu nawe umeze utyo akavuga ati nuntu cyanjye n'ugifata urapfa akagira ngo ni imikino akavuga ati ibisazi birarutana ushobora kubikoraho yewana nanjye ndakuritura nyine n'agakoresha azaterime zo mu ruhengeri bati ndakuribata ndagute ndakuritura kuribata kukanagira ibasi kabisa ndakuri umunyaruhengeri yakubwiye ngo ndakuritura ushaka wajya mu ntambwe akihongera ukagenda izindi negosiyasiyo mu kazi vuga uri muri kujya mu ntambwe 30 cyangwa ukazijyamo munsi nyine wakubatiye utagiye muri 30 uzijyamo munsi uzijyamo munsi ubwo musore rero byamurangiranye nawe bamurashe ariyo nanone kuko iminota yamaze kutujyana reka hari n'umukuru w'umudugudu muri Nyanza umudugudu ntabwo umudugudu mbona yavuze neza mu murenge wa Cyabakamyi mu karere ka Nyanza watawe muri yombi Cyabakamyi yatawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi nakeka tezo amakuru ni kutwasoreza ahangaha twasoreza uyu mugabo yitwa Efron imyaka 66 akaba ari kuri umudugudu wa Rwamagana muri rero imidugudu yo mu Rwanda igensetse Nyabinyenga ahantu henshi mu Rwanda amazina yawe aritirano aritirano murenge wa Cyabakamyi ni ku munsi w'ejo yatawe muri yombi ubwo tuzakurikirana iby'urubanza rwe tuzagenda tubibabwira tuzaze kangushimire ko wowe wamfashije kugira ngo dutegure ikiganiro tunakigeze ku banyarwanda babadukurikiye tuzasubira ku munsi w'ejo we nange reka ngushimire cyane Sam wa mugabo aracyadukurikiye oya ndi kukubaza wange ndacyabana na Mukanyama ya kamesaje tuvuze ku bantu bagonze ari babiri aravuga ati ibyo bintu by'uruhirane byo kugonga abantu babiri se nta mahoro ye rwose injeniyeri Boasi nawe rwose yari kuvuga ati tumeze neza tuba tubakurikiye n'iby'agaciro mujye mukomeza mudukurikire abanyura mu gikari wenda bafite iyo privilege babikore abandi munyure kuri platform zacu yaba kuri YouTube yaba kuri Instagram ndetse no ku zindi platform dukoreraho nka Isibo na Radio TV and Radio byose tuba dushobora kubyakira so reka mbashimire rero nanjye urakoze cyane kubashimira reka nanjye mbashimire mwebwe mwafashe umwanya yaba abanditse ibitekerezo yaba mwanditse ibitekerezo ku kuri platform zitandukanye nk'uko Tezo rabivuze tubashimire cyane mwemwe mwadukurikiye muri aba gaciro cyane shimire na ekipe tekinike yose iba yadufashe kugira ngo muze kubona amashusho meza amajwi meza irimo Dani akazamo Eveline Boychopa n'abandi batandukanye reka nanjye mbabwire ngo mwakoze cyane ndabwire ngo tuzasubire ku munsi w'ejo cawo cawo yari Sam Ngabirano na Tezo mu kiganiro cy'ijisho ry'ubusesenguzi.